Mu gihe isi yose iri kugendera ku muvuduko uhambaye mu bijyanye n'ikoranabuhanga, imbuga nkoranyambaga zahindutse igikoresho gikomeye mu guhanahana amakuru. Ariko buri wese yagakwiye kwibaza ati byagenda bite izo mbuga nkoranyambaga zibaye zitangiye gukoreshwa nabi? Mu Rwanda hari impinduka zikomeye zirimo gutegurwa. Ibi ngibi bishobora guhindura uko twakoreshaga interineti burundu. Muri iki kiganiro kigufi reka turebere hamwe ibyo Minisitiri atangaje ku bijyanye n'imbuga nkoranyambaga, haba none cyangwa mu biri gutegurwa mu gihe kizaza. Ngiye gutegura iyi nkuru nkaba ngiye kuyikugezaho ni Mr. Allen. Stay tuned. Mwese murabyumvishe ko tugiye kuganira ku bijyanye n'imbuga nkoranyambaga. Kugeza ubu hari amagambo akomeye avuye mu kanwa ka Minisitiri w'Intebe ubwo yabigarukagaho mu kiganiro n'itangazamakuru. Minisitiri w'Intebe yavuze ko u Rwanda rwifuza kugira abamiliyoneri ariko nabo babikesha imbuga nkoranyambaga bakoreraho umunsi ku wundi, nyamara nta kintu zibazanira nk'umusaruro w'ibyo bashoramo. Kugeza ubu Abanyarwanda bamaze kugaragaza ko bafite umwete wo gukoresha imbuga nkoranyambaga, icyo byabasaba cyose bakagikora ariko zikababyarira umusaruro. Nicyo gituma abayobozi b'igihugu batangiye kubivugaho, cyane ko mu minsi yashize byatangiye gushyirwa mu bikorwa ariko ntibyakorwa mu buryo bwuzuye. Akaba ariyo mpamvu Minisitiri w'Intebe yabikomojeho, akaba aricyo gihaye Abanyarwanda icyizere cy'uko bigiye gukorwa. Ku bw'ibyo yavuze ko yiteguye gufasha Abanyarwanda aho bishoboka hose nabo zikababyarira umusaruro. Mu mvugo ye nziza kandi igabituze ku mitima y'abayumvishe, yavuze ko hari ibiri gukorwa kugira ngo mu bihe bya vuba Abanyarwanda batangire kwinjiza amafaranga aturutse ku ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga. Ku bw'ibyo njye nawe reka dusangire iri tangazo, maze iryo tegeko nirishyirwa mu bikorwa tugatangira guhemberwa izo mbuga nkoranyambaga, tuzashimira igihugu cyabitugejejeho. Ngiye gutegura iyi nkuru kandi nkayikugezaho nitwa Mr. Allen. Iyi nkuru niba ikugezeho yihera like, ntibibagirwe gukanda subscribe, ndetse niba nta kigutwaye uyisangiza abandi. Wibuke gusiga n'igitekerezo cyawe mu mwanya w'ibitekerezo kugira ngo menye ko turi kumwe koko. Naho ubutaha.